Haleluya! Imana ishimwe nshuti y'umusaraba ngusuhuje nkwifuriza amahoro y'Imana, uri kumwe na Prophète Emma Ndikumana, iri ni isezerano ry'umunsi Imana igiranye nawe, turi tariki ya 19 ukwezi ko ni ukwa munani, umwaka ni 2025. Ijambo ry'Imana muri Yesaya ibice byaho ni 7 umurongo wawo wa 7, haranditse ngo ariko Uwiteka Imana iravuze ngo imigambi yabo ntizahama kandi ntizasohora. Imana yacu ishimwe cyane, izina ry'Uwiteka nirishyirwe hejuru kandi izina ry'Uwiteka nirihimbazwe. Imigambi yabo ntabwo izahama. Reka mvugane nawe. Ijambo ry'Imana rivuze ku migambi yabo. Ese ni imigambi ya bande? Ni imigambi ya bande? Hari imigambi abantu bafite ku buzima bwawe y'uko utazigera ugira ahantu ugera. Hari imigambi abantu bafite ku buzima bwawe kutazakomera. Hari abarara badasinziriye babuzwa ibitotsi no kukugirira nabi, babuzwa ibitotsi no kukugambanira, babuzwa ibitotsi no kurara bakuroga. Hari n'abarara bacuragura, hari abarozi bagendera mu njangwe zirara zirira iwawe, hari abagendera mu mbeba, abagendera muri za marijoze. Ibitero by'umwijima ibyo barara bakoherereza byose. Ariko umva ubuhanuzi ngutumweho uyu munsi. Imana iravuze ngo imigambi yabo ntabwo izahama. Bakubise agatoki ku kandi baravuga ngo uzapfa ntacyo wimariye, baravuga ngo nta hantu uzagera, baravuga ngo ntuzakomera, baravuga ngo ntacyo uzabona, ntacyo uzakira. Ariko ijambo riravuze ngo imigambi yabo ntabwo izahama. Imana y'amahoro igamburuje imigambi y'incakura, Imana y'amahoro igamburuje imigambi y'abarozi. Reka nkubwire, Zaburi 124, Dawidi arandika aravuga ngo iyaba Uwiteka atari we wabaye mu ruhande rwacu ubwo abantu baduhagurukiraga. Imana ishimwe. Yaravuze ngo ubwo abantu baduhagurukiraga baba baratumize bunguri. Reka nkubwire, ntabwo turwana n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose, turwana n'abantu, abantu bagenzi bacu, abantu. Kandi abo urwana nabo ntabwo ari abari kure, ni bamwe wagaburiye, ni bamwe wambitse, ni bamwe wagiriye neza, ni bamwe wishyuriye amashuri abana babo, ni bamwe wishuriye amashuri, ni bamwe wazanye mu kazi wanga ko baba bashomeri, urabazana ngo mukorane, ni bamwe wigishije gukora bizinesi, uyu munsi barimo kukurwanya badashaka kugumya gukora bizinesi. Abo ni bamwe wazanye mu kazi wanga ko baba bashomeri, uyu munsi barimo bavuga ngo nibakwirukane, bakugambanira, buri munsi bahora bakuvuga nabi. Ariko ijambo riravuze ngo imigambi yabo ntabwo izahama. Ndagira ngo mvugane nawe, Imana y'amahoro ishimwe ko ariyo ijya iduhagararira ahantu, ikatwumvira, ikatwumva batuvuga nabi, ikatwumva badusebya, ikatwumva batunegura, ikatwumva bumva batugambanira. Yo yarangiza ikaza ikagamburuza imigambi y'incakura kugira ngo zidasohoza inama zazo. Oh haleluya, zidasohoza inama zazo. Ayizo ni mashando wiribirifa, zidasohoza inama zazo. Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana muri Yobu ryo rirambwira ngo igamburuza imigambi y'incakura. Imana ishimwe, Imana ishimwe yo ko ijya igamburuza imigambi y'incakura, izi ncakura kugira ngo zidasohoza inama zazo. Reka nkubwire, mu buzima bwawe hari ubuzima ubayemo bupfuye bwatewe n'incakura. Incakura zarwanyije ubuzima bwawe, incakura zarwanyije iterambere ryawe, incakura zarwanyije amasezerano yawe, incakura zarwanyije ibyawe, zirakunaniza kugera ku rwego nta kintu gikora ngo cyemere, nta kintu gikora ngo kigende, kugera ku rwego Nta nshuti n'imwe ukigira, ntiwabatutse, ntiwabavuze nabi, ariko incakura zaraguteranyije. Zaguteranyije kuri fiancé wawe, muratandukana. Incakura zaguteranyije kuri boss wawe mu kazi, arakwirukana. Incakura zaguteranyije muri business, abo mwakoranaga bagutera icyizere. Ariko Imana ishimwe ko ijya igamburuza imigambi y'incakura. Izina ry'Uwiteka nirishimwe. Incakura zaseseye mu rugo rwawe, zizana amagambo ku mugore wawe, zizana amagambo ku mugabo wawe, zirabateranya. Uyu munsi musigaye mutumvikana. Abakundanaga uyu munsi musigaye muryana. Ariko Uwiteka ashimwe ko ajya agamburuza imigambi y'incakura. Ijambo riravuze ngo ariko Uwiteka Imana iravuze ngo imigambi yabo ntizahama kandi ntizasohora. Imana ishimwe. Imigambi yabo ntizahama kandi ntizasohora. Reka mvugane nawe. Dusohoka muri uku kwezi kwa munani, hari ikintu Imana igiye gukora ku buzima bwawe, hari ikintu Imana igiye gukora muri wowe, hari umurimo munini Imana igiye gukora, hari ibitangaza Imana igiye kugaragaza, hari ugukomera Imana igiye kugaragaza, hari inzira zawe Imana igiye gufungura, kubera ko ibyakurwanyaga byose, Imana iravuze ngo imigambi yabo ntabwo izahama, inama zabo kandi nazo izo ntabwo zizasohora. Imana y'amahoro ishimwe. Kangusengera Imana. Uwiteka Mana ishobora byose, Mana y'imbaraga, uravuze ngo imigambi yabo ntabwo izahama kandi n'inama zabo ntabwo zizasohora. Mana, ndasengera uyu muntu wari unkurikiye, aruhijwe n'intimba n'imiruho, hari imbaraga zimutsikamiye, hari imbaraga zimaze igihe zimwicariye. Ndamusengeye ngo urambure ukuboko kwawe, ndamusengeye ngo urambure ikiganza cyawe, ndamusengera ngo umwiyereke, ndamusengera ngo umwigaragarize, ndamusengera ngo umwihishurire, ndamusengera ngo uce inzira aho zitari ziri. Uyu muntu wagambiriraga gukora business ariko bigahora byanga, mufungurira irembo ry'umugisha. Uyu muntu ugerageza amahirwe yo kubona viza ariko bigahora byanga, mufungurira irembo ry'umugisha. Uyu muntu umaze igihe kinini afite urugo ariko yarabuze urubyaro, mufungurira irembo ry'umugisha. Ndasenze ngo Mwami ukore ibikomeye ku buzima bw'umuntu wari unkurikiye, ukore ibikomeye kuri uyu mumama, ukore ibikomeye kuri uyu mupapa, ukore ibikomeye kuri uyu mukobwa, ukore ibikomeye kuri uyu musore, maze tuzumva amashimwe y'imirimo wakoze. Urakoze, ni mu izina ryawe ryera Yesu Kirisito, amen. Imana iguhereza umugisha. Ukuboko kwiza kw'Imana nikugumye kuboneka kuri wowe. Kimwe cyo, imigambi yabo ntabwo izahama n'inama zabo ntizizasohora, kuko Uwiteka aburijemo imigambi y'incakura, kandi byari bikwasamiye Uwiteka bifunze umunwa. Imana iguha umugisha. Kora subscribe niba utarayikora, rebaho rwose ku urebe ko utarakora subscribe, uyikore. Kandi numara kureba iri jambo, ubu buhanuzi, usharinga abandi. Ntugende udakoze like. Comment yawe ni ingenzi. Nufashwe uvuge cyane ngo amen. Imana iguhereze umugisha rero, gubwa neza. Ijambo ry'Imana ryo nakagaruka, turi kumwe. Shalom, shalom.